mwite Samusure Kalisa Ernest nyuma y'imyaka 3 atabarizwa mu Rwanda ubu ngubu yamaze kugera i Kigali. Yageze i Kigali ku mugoroba kuri wa 12 z'ukwezi kwa 2026 yakirwa nabiganjemo inshuti ze, umuryango we, abo bakinanye sinema kuva kuri Habyarimana wamwise Samusure kugeza kubo bakinanye Njuga n'abandi benshi, n'itangazamakuru of course ryagiye kumwakira kugira ngo bumve ibibazo yagize. Byari ibyishimo bikomeye ku kibuga cy'indege cya Kigali i Kanombe, cyane ko nubwo ahanyuze ataha atariho yanyuze agenda. Samusure wagiye muri Mozambique atorotse cyangwa se ahunza amadeni, ikibazo cy'amadeni yari yagize, avuga ko ashimira Imana yamufashije kubona abantu bakamufasha kwishyura amadeni yari amurembeje. Mu bibanza avuga aribuka Niyonizera Judith, aravuga Maître Bayisabe Irene n'abandi benshi, ahamya ko bamufashije ndetse akemeza ko nta cyaruta umuntu mu buzima bwa buri munsi. Nyuma y'imyaka 3 rero aba muri Mozambique, yarimukiye muri Mozambique kubera icyo kibazo, Samusure yaje gufata icyemezo cyo gutaha. Ahamya ko nubwo amadeni atashize 100% duke dusigaye natwo ngo afite icyizere cy'uko tuzakemuka. Ibi byose nibyo yaganiriye n'itangazamakuru nyuma y'uko ageze ku kibuga cy'indege i Kanombe akakirwa n'abantu banyuranye, barimo ndetse n'umubyeyi we umubyara mama we. Samusure Makuta Kalisa Ernest agarutse mu Rwanda, abo duhagararanye bati Samusure yakiriwe n'abagore benshi. Tumuhaye ikaze i Kigali. Murakoze cyane. Reka mpere ku cyo na utangiriyeho, kwakirwa n'abagore benshi ntago ari igitangaza kuko kwakirwa n'abagore benshi ntago ari igitangaza kuko nibo batubyara. Mu by'ukuri ubuzima tugira turabubakesha, amezi 9 batumarana mu nda, ntabwo twakagombye kumva ko ari bo bakagombye kuba bakeya mu baranyakira. Ngira ngo wabonye uburyo nsuhuzanya n'umukecuru wanjye, mama wawe, ubwo niba nawe bamubaze muri abo mwabibaze nabi. Hanyuma ariko ubundi mu by'ukuri abagore utabashyize imbere n'igihugu nticyabaho, n'isi ntiyabaho pe. Ugarutse i Kigali nyuma y'imyaka 3, twakomeje kugenda tubona amavideo yawe mu bibuga by'indege, uri muri Katari no mu ndege twabonye video. N'urugendo rwari rumeze gute mu ncamake, uriyumva gute kugaruka mu rugo mu Rwanda? Bo mbere na mbere no gushimira Imana kuko ibintu byose birashoboka, kandi ikindi ngashimira n'umutima wanjye kuko iyo ntawugira ntabwo nari kugira igitekerezo cyo kwitabaza abantu ngo bamfashe kwishyura ibyari byatumye ngenda, kandi narabikoze, n'ibitarakunda bizakunda kubera abantu n'Imana. Hanyuma ikindi buriya nta kiruti waba w'umuntu, aho wajya hariho hose nubwo waba uri mu cyogajuru, nta hantu hashobora kukurutira iwanyu. Ubu ngubu sinzi niba hari ikindi gihugu ushobora kwinjiramo mbona abantu bampobera gutya benshi. Nari maze igenda hoberwa, ibyo mwavugaga ngo by'abagore benshi banyakiriye mu by'ukuri biranshimisha. Ubuse naherukaga guhoberwa gutya ryari? Bikera biramfashije cyane. Ndumva umutuzo ko Mozambique nta bagore bahoberana bahaba. Oya barahara ariko ntago bamuhoberana urugwiro nkuru nguru. Eraga hari kuguhoberana urukundo, hari no kuguhoberana urumamo. Ariko nk'ubu ndishimye cyane. Nkawe Chita ntago wari unkumbuye? Ukumbuye pe cyane. Cyane. Rero mu by'ukuri ni igisobanuro gikomeye cyane kuba ndahanga nshimira abantu babigizemo uruhare, ko ntago ari nge wabyikoresheje, singe wabigizemo uruhare n'abantu. Kandi mu by'ukuri ikintu nababwira nuko ahantu hose wagera, uko haba hareshya kose, nubwo haba ari mu mwobo uri mu intare, ufite abantu buryo uvamo, ufite Imana buryo uvamo. Gashimira Imana rero ko ndi mu rwa Gasabo kandi rutekanye. N'ubu ngubu tudafite igihugu cyiza ntabwo twaduhagaze hano gutya, urabona ko harambukiye yaje Kamena. Ariko kubera igihugu cyiza bimeze neza. Urugendo rwagenze gute? Ni bwo bwa mbere ugiye mu ndege? Ushize wagiye n'iki? Ni ubwa mbere ngiye mu ndege, ariko ni n'ubwa mbere ngiye urugendo rumeze neza. ubundi bwo
mu by'ukuri nubona wuri indege mw'abantu mwe muri aha nubona wuri indege uzamenye ko Imana ifunguye imiryango ntabwo mbabeshya kabaye ubu ni ukuvuga ngo nzajya nca hano gutya ngo wa nurira njyaha mvayo njyaha ntabwo uzongera guca Nyabugogo Nyabugogo njya gukora iki hanyuma nimba ngiye niwaca aho mvuka sinzaca Nyabugogo nzaca hano ku kibuga cy'indege hanyuma Imana iba yamaze kubikemura amena mu minsi yashize Bruce Melody yari yavuze ko mwe mwavuganye yawe kwemera kukwishyurira itike kugarura niwe wayitanze bo ndabanza gushimira Bruce Melody mu by'ukuri igitekerezo yagize ni cyiza cyane kandi ni imfura n'umusibe ejo twarongeye turavugana ngewe itariki nashaka kuziraho we ntabwo yari ayizi kubera akazi kenshi mumaze igihe mumubonana ntabwo yabashije kubikora ariko bitavuze ko atakora ikintu se sinje gutangira ubuzima se sinkeneye abantu je commence la vie sinema nyarwanda ari gukora sinema nyarwanda yo ngira ngo reka nshimire uwangize Samusure Habyarimana Charire ndamushimira cyane abyemeye yaza sari mubyemeye ni watumye mba Samusure ni watumye mbondiwe amazina ni watumye yitwa Charire Habyarimana yitwa Charire Habyarimana akaba ari we wanditse iyo twatangiriyeho yitwa ntawumenya aho bwirageze mwarayibonye irimo amasogisi ya sandari uyu nguyu niwe wanditse haranira kubaho iy'igituntu na sida bitiriye Kanyombya ariko yitwaga haranira kubaho rero mu by'ukuri nazirara zishya n'izindi twagiye dukora tujya kwamamaza cyangwa se guhugurira abantu ibintu runaka uyu mupapa niwe wanyise Samusure kugeza ubu izina mfite ni ukubera uyu mubyeyi nta kintu rero mfite cyo kumwitura uretse ko buri gihe mpora nsenga mvuganye Imana imwagure n'ubu ngarutse yongera abona ibyo ankinisha hato ntazikinisha nibyo rwose mu kanya ukomeje ku cyo ndamushimira cyane yego kandi wigoye pe kugera ahangaha birashimishije mbonye ko turi kumwe murakoze cyane turi kumwe cyane yego murakoze ubwo muri make filime twiteguye kumurikira nk'ibisanzwe oya filime ntabwo ngewe nyirimo ahubwo yo indimo niba indimo rero urumva ko ntawe nayihungira hanyuma wari uvuze ku cyo gutangira ubuzima wagiye Mozambique utangira ubuzima uvuyeyo ugarutse hano ugiye gutangira ubundi biri bukorohere nagiye Mozambique ntangira ubuzima naho watangira ubundi buzima none ugarutse na hano uje gutangira ubundi buzima Mozambique ntabwo nigeze mpatangira ubuzima Mozambique nagiyeyo ngiye gushaka uburyo nakemura ikibazo kandi cyarakemutse yego niba itarakemuka kubera ko muhari muzamfasha mbikemure abagufasha imbere tuzongera muzongere kabisa hanyuma i Kigali rero ni iyihe mishinga ikurikiraho ngira ngo niba wanyumvise neza je commence la vie nibagiwe wowe wize bw'ubu ngubu nje gutangira ubuzima hanyuma hari abantu muri uru rugendo rwawe rwo gukemura ibibazo wari ufite muri uru rugendo rwo gutaha hari abantu b'ingenzi ushimira byanze bikunze reka mpere kuri Judite niyo nizera Judite ni umugore w'intwari mbivugire ku itangazamakuru nongereho Bayisabe Irene bafatanyije nk'umunyamategeko nkongeraho umugabo witwa Mbaga ntabwo mumuzi aba yicecekeye ariko yakoze igikorwa gikomeye nkongeraho nimara gushimira abo bantu nkongeraho n'abandi ariko nkongeraho communauté y'abantu bari Mozambique abanyarwanda bari Mozambique bakoze igikorwa gikomeye kuri izo nshingano ngashimira ambasade yanyakiriye ikangira inama kandi ikanyumvisha ko kwambara Lacoste ukambara ikabutura ukagira gutyo ukongera utuburaho ukajya wagira mu by'ukuri nabibwiwe na Korode akiri ambasaderi muri Mozambique ubu ngubu barakomeye sinzi niba nanamwegera nsigaye mbona agenda imbere ya nyakubahwa ariko Korode yarakoze abyumva aho ari yumve ko yakoze yangira inama nziza nubwo nanjye nari mfite muri gahunda nk'inyangamugayo yari isanzwe kandi mu by'ukuri n'uzanyizera ahangaha tugakorana ntabwo nzamubera ikigwari ntabwo byari ibintu byanjye biriya nuko umuntu atajya hirya no hino ariko
mu by'ukuri ndagerageza. mu mibare ifatika ejo bundi nayo ndi gukora imibare nsanga ugenda yari amaze kuba miliyoni 11 uravuga uti hari ibitarakemuka kugeza ubu ngubu abitarakemuka mu mibare nangahe? Nkubwire nkubwize ukuri. Yego. Mu by'ukuri ibintu bitarakemuka ntabwo najya muri iyo mibare. Yego. Buriya abantu buriya ntureba nk'uko tuvugana umuntu wakuvugishije amagambo menshi si ugira icyo akumarira. Yego. Ariko umuntu wakumvise neza burya agira ikintu akumarira. Shatse kuvuga ko njye ntacyo ndi bukumarira ahubwo wumvise nabyo ntacyo. Oya ntabwo ari wowe mvuze. Ariko byari byose abanyarwanda buri icyo mbakundira barumva cyane. Barumva ntabwo wari umugani. Barumva cyane. Waje i Kigali urogosha, waje i Kigali ukora uturimo dutandukanye. Nyuma ya sinema uratekereza ko hari n'utundi turimo tw'amaboko ubu ngubu wahita uheraho muri Je commence la vie? Mfite Habyarimana Charire, nkaba mfite n'andi makampani na Neri n'abaneri bose na Papa Sava n'aba Papa Sava n'aba Kibonke n'abande ande bose n'abakirama ni benshi. Se haburumpa akazi ko hawe none ubwo se naburara ubukwe se ahubwo hano aho bakorera swap ni kure mutini ni hari haruguru reka swap kireho ya nimero isanzwe 51 0788 51 yego 10 yego 35 gahumva citi inshuti nziza 1035 yego 58 n'umunani 1035 hanyuma Samusi turi kugana ku musozo kugira tunakure kujya kuruhuka kwakoze urugendo rurerure. Ibi byose unyuzemo bigusigiye somo ki ry'ubuzima niki umuntu ukurikiye iki kiganiro umuntu wakurikiye ubuzima bwa Samusure muri biriya bihe yakwigira mu nkuru ya Samusure? Fata imyaka 3 maze uyikube n'ibyo nakagombye kuba ngezeho wahita ubona igisubizo. Hari ibyo wicuza? Oya ntacyo nifuza kuko urugendo rwacu ukuvuka n'ukuzapfa n'ukuzakira n'ukuzakena n'ibizakubaho Imana ibibizi. Yego. Muri urwo rugendo ariko hari ibihe bigukomereye byakubayeho uva i Kigali ugera Mozambique. Reka nkubwire niyo umwana ari kuvuka biramukomerera. Hari umwana ari bwavuke ni byari wakomereye ukavuga uti noneho hano ndakomereye muri uru rugendo. Muri uru rugendo kubona ari mu gihugu cyari mu gihugu ni ikintu kiba gikomeye cyane. Nta bindi byankomereye nose ibirenze kuvaho umuntu aba yaravuye akagera i Kigali byananirana kuva hano ukagera amafoto. Ahubwo vuga ngo kuba umuntu atari mu gihugu nibyo bishobora kuba byakubera umutwaro. Reka nongere nshimire leta y'u Rwanda kuba yarampaye pasiporo ndi hariya indi yari yarangiye ndashimira cyane. Kandi ngashimira na ambasade. Muri ambasade ahantu iri nuko abantu rimwe na rimwe bajya babikerenza. Ariko yuri mu gihugu kirimo ambasade y'iwanyu ubukomeye cyane ko niyo ugize ikibazo yitabaza mu buryo igutabara mu buryo bwihuse. Rero abantu bajye babyishimira n'abatarayoboka bayiyoboke. Ariko ntago nabura kongera gushimira community ya diaspora cyangwa se community nyarwanda iri Mozambique. Bone guhombye n'abantu impombye tesaraho ngiye ko nawe igitanga ndapfuye uratashye ndata umva kandi bayandi umugenda aratashe oya ntaho ngiye. Iyo bakubwiye ngo nta muhanzi upfa nicyo bisobanura. Yego. Ubutumwa rero ku bakunzi bawe batabashe kugera hano babitekereza. Ubutumwa rero ku bakunzi banjye batabashije kugera aha ngaha nuko bakomeje kunyereka ko turi kumwe kuko atari ibyo wenda nanjye ari kugira ngo ngacika intege nkumva ko ntasubira mu mwuga. Ariko mu by'ukuri namwe murabibona ujya kubona ukabona akantu nakoze kera kari guhitinga ubu ngubu ukumva umuntu araguhamagara akubwiye ukumva umuntu arakubwiye ese ko mfite 1000 nakikugezaho guta 1000 si ikintu gikomeye. Ndashimira abafana bakindi impande, ndashimira abantu bose muri rusange, ndashimira aba diaspora baba mu bihugu bitandukanye bakoze igikorwa gikomeye. Uyu ni umusaruro kuba ngarutse hano ni ikintu gikomeye. Ni umusaruro natse passport muri 2002 ubundi barambwira bati ngwinuke muri kibazo gihari nitabaza abanyarwanda 2022 nitabaza abanyarwanda n'abandi bantu bumva ikinyarwanda baba Kongomani cyangwa abarundi barabikora pe. None ndagarutse nyifite. Amen. Nyifite rwose basezera mu giportige arakize oya nta giportugali nzi pe ariko sinabura no kuvuga ngo ciao
wakoze cyane Samson. Okay, nakoze rero obrigado muntu wene buje niyo washakaga. Deus zagadere n'ibiki byose. Ubwo bigarukiye aho.